salade y'avoka n'amagi ushobora kuyirya yonyine cyangwa ukayishyira mu mugati. Togosa amagi, avoka wakase mu duce duto uyivange n'umutobe w'indimu, ongeramo mayonnaise, Greek yogurt na black pepper ubivange neza. Tonora amagi hanyuma uyakatemo uduce dutoya. Ongeramo seleri, ibitunguru, moutarde n'ibindi birungo ushaka. Ongeramo uruvange rwa avoka na mayoneze hanyuma ubivange neza. Ibuka gukora subscribe kugira ntagire video n'imwe izajya gucika.